Katubashimire nshuti zarinda ubuzima family mwe mudahema kudukurikira twongera no kubaha ikaze rwose ngo Imana ibahe umugisha. Ni muri ubwo buryo tugiye kuvuga ku kamaro ka vitamine B ya mbere, kuko hariho byinshi umuntu ajya abona byiyadukiza mu mibereho yawe cyangwa se yanjye cyangwa se mu mibereho y'abagize umuryango, nyamara kandi bikaba bitakemuzwa n'ikindi uretse gukoresha ibintu bikize kuri vitamine B ya mbere. Hari igihe ubona nk'umwana cyangwa se n'umundi muntu wese mukuru akunda kubabazwa n'ubusa, kurakara, kwivumbura. Ibyo byose ahanini bishobora no guterwa n'ikibazo cy'uko afite vitamine B ya mbere nkeya. Ibirebana n'iyi vitamine turabisanga mu gitabo kitwa Tumenye Kwivura volume ya mbere n'iya kabiri page 90 ndetse 91 ugahinguka n'inyuma kugeza kuri 93. Aho hose batubwira akamaro k'iyi vitamine B ya mbere. Iyi vitamine ituma imbaraga ziyongera mu mubiri, ikwirakwiza isukari neza mu mubiri, ikorera mu mubiri imbere n'inyuma. Umuntu wese arayikeneye buri munsi nubwo yaba ari muzima. Ubwo hano baduhaye icyitonderwa. Nubwo waba uri muzima, iyi vitamine B ya mbere urayikeneye cyane cyane mu buryo bwihutirwa. Impamvu nuko iyo wayibuze, iyo iyi vitamine B ya mbere ibuze, mu mutwe haba ibibazo bikurikira. Umutwe ukunda kuryana, akaberetwa ka buri gihe, umunaniro udashira, ibintu binyagata mu ntoki no mu birenge, kudasinzira neza, impagarara mu bwenge cyangwa ku mubiri, kugira imbeho nyinshi, kuvuga ibyo utarugenye. Mbese urumva ko ibyo ni ibibazo byiyadukiza biturutse mu kuba umuntu yagize vitamine B ya mbere nkeya. Noneho ubwo ni ibibazo byiyadukiza kandi nanone byibasiye umutwe. Mbese kikaba ari ikibazo cyo mu mutwe atari ahandi hageze ikibazo ahubwo ari aho. Nanone kandi dore uko bigenda mu nda, noneho mu mvururu z'urwungano ngogozi, kuva mu kanwa kugera hepfo, dore ibibazo byiyadukiza. Umuntu ntaryoherwe, icyo ni icya mbere. Agira iseseme nyinshi, akunda kuruka, abura indurwe yo kunoza yo mu gifu. Mu mara ntihakora neza, agira impatwe, amara n'igifu bigahorana intege nke. Ubwo iyi vitamine B ya mbere ibaye nkeya, utari ibiyikizeho byinshi, wahura n'ibyo bibazo mu nzira zigogora. Noneho kubitaho kubwo no mu mutwe hagize bya bindi twavuze hejuru, urumva ko birarushaho kuba ibibazo byihariye koko. Noneho kandi dore uko bigenda mu mihore, ubwo ni mu nyama. Mbese uko bigenda noneho mu mihore, naho bigenda bite? Haba intege nke mu mubiri wose, kugabanuka kw'amaraso mu mihore, icyo bibyara ni ibibyimba. Noneho kandi hakaza no kurema kuremara ingingo, mbese ugasanga urugingo rwakoraga neza ntirugikora. Ndetse noneho n'umwana ashobora no kuvukana uburema bw'ingingo biturutse ku kuba nyina yarabuze vitamine B ya mbere amutwite. Nanone kandi ibinya mu maguru nabyo bikongera bikiyadukiza. Ibyo ni ibibazo byibasira ingingo, mbese mu mihore, mu nyama, ukumva harimo ibyo bibazo bigiye byiyadukizamo biturutse ku kubura vitamine B ya mbere. Amaraso y'umuntu nayo agira ibibazo bikurikira. Hari ukwiruhutsa gutewe n'umwuka udahagije mu maraso. Ubwo umuntu aba afite umwuka muke mu maraso, kwiruhutsa kenshi nta mpamvu z'umunaniro mwinshi yagize, nacyo ni ikibazo cyangwa se ni kimwe mu bigaragaza ko umuntu afite vitamine B ya mbere nkeya. Kudihaguza k'umutima, umutima ugakubita cyane, intege nke z'imiterere y'umutima, kwiyongera k'umuvuduko w'amaraso. Burya n'umuvuduko nawo ushobora guturuka ku kuba umuntu afite vitamine B ya mbere nkeya cyane. Abayikeneye cyane cyangwa se irakenewe cyane kuri aba bantu bakurikira: ku bagore batwite, kuko yihutisha ibise igatuma kandi bataribwa cyane. Ubwo kukunda kurya ibikize kuri vitamine B ya mbere byafasha umubyeyi kubyara neza, kuko ngo ubwayo ishobora kwihutisha ibise. Ariko kandi nanone mbamara impungenge, ntabwo bisobanuye ko wayirya igihe kitageze ngo maze noneho ibise bihite biza. Oya, ahubwo biza mu gihe gikwiriye. Ku barwaye imitsi, kuremara, abamerewe nabi mu mutwe, indwara zo mu kanwa, abo bose bakeneye vitamine B ya mbere. Kuyiyumvamo intege nke, umuntu wese ujya yiyumvamo intege nke arayikeneye. Niyo yongera ubuhanga bw'abana bato,
ubwo nanone niba wifuza ko umwana wawe yagira ubuhanga yikoreshe neza kandi kenshi nanone kubabyimbye umubiri wose babitewe n'inzoga cyangwa se umubiri ukennye niba waramaze igihe kirekire unywa inzoga noneho gera bwo uzihagarika kandi ukoresha ibikize kuri vitamine B ya mbere biragufasha kongera kuzamura umubiri wahazahariye indwara z'amaguru no kubyimba mu mihogo ku bantu baribwa umugongo w'ibumoso ahagana mu rushyi rw'akaboko aha indwara nyinshi abenshi mu bo tujya duhura bakeneye ubufasha bwihariye abanyandikira namwe murabizi akenshi baba bari kubabara izi ngingo none hitabaze ibimera bikize kuri iyi vitamine B ya mbere ibisebe binyenya byinshi ku ruhu aho usanga umuntu afite uruhu rwose avuga ati mfite ikibazo cy'indwara z'uruhu noneho kwifashisha ibikize kuri vitamine B ya mbere byagufasha ni indwara z'amagufa abantu bafite ibibazo by'indwara z'amagufa gupfa amatwi n'urusaku rwo mu matwi ukajya wumva biri kwizana nta kindi kintu wabaye ibyo bintu nabyo bishobora kukugaragariza ko ufite ikibazo cya vitamine B ya mbere nkeya kuruka k'umugore utwite mbese hari igihe nanone nubwo mu mezi ya mbere bijya bibaho ko ajya ruka ariko nanone hariho nubwo akomeza kuruka biturutse ku kuba afite vitamine B ya mbere nkeya ubwo na za ndwara z'uruhu nazo zikaziraho ku barwaye diabete kuko diabete hanini nayo ijyanirana nuko umuntu ari gutakaza byinshi niba rero urwaje cyangwa urwaye diabete ibande ku bintu bikize kuri vitamine B ya mbere amabara yo ku maguru no ku maboko ugasanga uruhu ruri kujya rweruruka ruzana amabara kandi bitari bisanzweho icyo nacyo ni ikimenyetso niba ujye ubyibonaho nawe itabare hakiri kare irakenewe ku bantu barya isukari n'imigati kenshi cyane cyane abana bato ubwo nabo bongeye kuburirwa niba waragiye ubimuha kenshi ariko ukaba uri ku ntambara yo kubireka mutabaze kumuha vitamine B ya mbere mu byo kurya bye kenshi nanone bwo rero iyibuze umutwe w'umuntu ukora nabi agakunda kurakazwa n'ubusa umuntu utayifite ihagije aramutse ahuye n'ibibazo yahahamuka kandi ibyo byavurwa n'iyi vitamine B ya mbere ubwo umuntu ujye ubona akunda guhahamurwa n'utuntu dutoya ntiyakire mu bibazo agatinda kubyarangiye atenda kugarura uwo muntu mu buryo bwo kumuvura jyumuhe ibikize kuri vitamine B ya mbere byinshi ese ni ibiki noneho twayisangamo tukaba twivuye kandi tukaba twigiriye neza nibi bikurikira hari ingano gukoresha ingano byagufasha kuyizamura umuceri mbibutsa ko umuceri akenshi bisaba kongera kugarurira isura yawo cyangwa se umwimerere wawo mu buryo bwo kuwuteka uhinduye mu buryo bwo kuwuteka mu bindi binyampeke nkuko twagiye tubikora mu mavideo yatambutse bigiye birimo uburyo wawuteka mbese ntuwuteka usumweru kwa kundi byagufasha kuwongerera ibiwukungahayeho byinshi nanone ubwo tubonye bibiri tubonye ingano tubonye umuceri ndetse wayibona wongeye kurya soya ukayibona ukoresheje igitunguru gitukura nanone kandi wayibona mu mboga za epinari mu mashu muri karoti mu icunga rya orange tomate pome ibirayi amasaka ibigori ibyo byose ubikoresheje urumva ni byinshi Imana ishimwe ko yabishyize henshi buri iza kubishyira mu kintu kimwe cyari kujya kiturambira ariko mu rukundo rwayo rukomeye yarebye ibona ko buri umuntu ashobora kujya agira ibyo arambirwa maze dufasha no kubishyira mu bintu byinshi buriya kubisimburanya kenshi ariho nibiribwa buri munsi bikagirira neza umubiri aho kuwuhombya nk'ingano inyanya ni ibintu umuntu yarya buri gihe kandi bikarushaho kumugirira umumaro cyane ndetse na karoti noneho rero ubwo reka tubikoreshe iyi vitamine B ya mbere twongere kuyibona mu mwimerere wayo mbibutsa ko iyo ugambiriye kugira umumaro uronka mu kintu ukirya ku bwinshi warangiza ukibanda mbese ukagira iminsi ugena ukavuga uti wenda se uyu munsi reka nteke ingano nziteke muri epinari ndetse nashyizemo na karoti urabubonye vitamine B ya mbere nyinshi ku rugero rushimishije
ejo ushobora kuvanga nibindi gutyo gutyo ukabona n'izindi ntunga mubiri nkuko tuzagenda tuzibagezaho uko ibihe bizagenda birushaho guha ibindi rero murakoze cyane abo ngabo twavuze nabayikenyeho cyane mbese bayikeneye byihutirwa ariko hari nabandi nubundi banditswe kuri amapage nababwiye nabarwaye indwara za mu muhogo ubwo numwingo indwara zifite zifite udukoko mbese nabarwaye indwara zikomoka ku mavirusi yagiye atandukanye nabananijwe n'intekerezo umuntu ukunda gukora ibintu bikamugora cyane akumva afite ibibazo byinshi ndetse no gushyira ku murongo bimunanira bitewe n'ubwinshi bwabyo nababyeyi bonsa abo bose barayikennye mbese buri muntu wese nkuko twabibonye batubwiye ngo umuntu wese arayikeneye buri munsi nubwo yaba ari muzima iyumvemo rero nawe maze ubikorere umuryango wawe wigisha abagufasha gutunganya nabo bagufashe kubitunganya ujye ubibona birashoboka pe kuko muri iyi si turimo ni byinshi duhura nabyo bigatubera byinshi ndetse tugakenera abadufasha noneho rero weho mu bagufasha ubigisha n'ibyiza bagufashe kugera ku byiza mwese mubiharaniye mubigize mu ruhare mugire ubuzima.